y'uko hirya no hino mu gihugu cy'u Rwanda hakomeje kugenda humvikana urugomo. Kuri ubu ngubu mu karere ka Ruhango naho hakaba hongeye kumvikana urugomo ruteye ubwoba, aho umuyobozi ukomeye mu nzego zishinzwe umutekano yiraye mu banyerondo maze akabakubita akabagira intere hafi kuwamaramo umwuka. Ushobora kuba ufite se, mbese uyu muyobozi yaba ari nde? Mbese yaba yarabitewe n'iki? Ese yaba yaratumwe nande cyangwa se yarahagarikiwe nande? Ese n'iki abaturage cyangwa se inzego z'ubuyobozi cyane cyane z'umutekano zaba zatangaje mu gihe kuri ubu ngubu mu gihugu cy'u Rwanda hakomeje kumvikana urugomo hirya no hino? Icyo tugusaba ni uko wawutera inkunga ya uyu munsi ukabara munsi y'ano makuru ahanditse ijambo subscribe cyangwa se abono kakanda haza n'akazigiro kakanda aho umaze kwemeje ko uzahorana natwe by'iteka ryose. Reka twitse gato ubundi tuze tukuvira imuzi n'imuzingo iby'aya makuru yababaje abatari bakiye hano mu karere ka Ruhango. Nongeye kubaha ikaze kuri mwese mudemo twereka ko mudukurikiye. Ndakwibutsa ko Kigali News ikomeje gukurikira ishakiro rukumbi ry'amakuru yise kandi agezweho hano mu Rwanda mu karere ka Ruhango. Umukozi w'urwego rwa Daso akaba yarakubise abanyerondo maze abahindura intere uko yabakubise ndetse no kugenda cyangwa se guhumeka bigatangira kuba byabananira. Ibi ngibi bikaba byarumvikanye mu karere ka Ruhango umurenge wa Bweramana ahangaha mu karere ka Ruhango nk'uko nakubwiye komeje mbikubwira. Ahangaha akaba mu kagari ka Gitisi aho umukozi w'urwego rwa Daso yaje gukubita abanyerondo aho yari abasanzwe kagari bacunze umutekano maze ashaka kuba yamukuramo umwe umuka cyangwa se ko yahitana ubuzima bw'umwe mu bari bari aho ngaho. Abagabo kandi bavuga ko bakubiswe n'umukozi ukorera urwego rwa Daso mu karere ka Ruhango bagana n'itangazamakuru bavuze ko uyu mukozi yabasanze aho bari bari ku kagari ka Gitisi barimo gucunga umutekano maze uyu mukozi wo ku rwego rwa Daso abasaba yuko bapfukama maze bakamanika amaboko cyangwa se bikarangira abakuye umwuka cyangwa se bikarangira ngo abishe. Umunyamakuru kandi wa Kigali News ubwo yamenyaga aya makuru akaba yarihutiye kuba yagira ahangaha habereye inkuru maze abaturage batangaza ibijye bitandukanye ndetse bagaragaza umujinya ndetse n'agahinda gakomeye. Bakaba baravuze yuko bitumvikana uburyo umuyobozi nk'ungu yategeka abagabo bagenzi be nta kosa na rimwe bakoze ko bapfuka maze bakamanika amaboko hejuru cyangwa se ngo akabica ndetse akavuga ko ibyo ngibyo ari agasuzuguro kandi ngo ari akarengane bakomeje kugenda bakorerwa n'abe mu bayobozi bagiye batandukanye cyane cyane abo ku rwego rwa Daso. Hakizimana Silas utuye ahangaha muri uyu mudugudu kandi akaba akomeza atangaza yuko ari we wakubiswe ndetse akaza kugirwa intere dore ko twasanze arimo kuba yagendera ku kibando ndetse atabasha kuba yagenda neza ndetse akavuga yuko uwo muyobozi wo ku rwego rwa Daso ukunze kwitwa Gasongo ngo ariwe yaje kuba yabakubita ndetse akaza kuba yabagira intere. Akaba yatangaje ko nk'umuntu bayoboranaga cyangwa se bafatanya gucunga umutekano wa kagari ngo yaje abasanga ngo maze atangira kubabwira amagambo ashaririye ndetse ngo abuke inabi ku buryo bukomeye cyane. Ngicyo gihe mugenzi we witwa Gaspar yamubajije icyo arimo kubahora cyangwa se icyo abaziza cyangwa se ikosa baba bakoze maze ababwira yuko bagomba kuba bapfukama bagasaba imbabazi cyangwa se ngo akabaheza umwuka. Amagambo ye yagize ati yaje adusanga mu kagari ka Gitisi atwuka inabi hanyuma adutegeka gupfukama tukamanika amaboko hejuru maze birangira tubyanze ariko we afata umwanzuro yuko ashobora kuba yadukubita cyangwa se akadukiza dore ko nta n'umwe umurusha uburenganzira cyangwa se imbaraga. Abagabo bavuga ko bakubiswe bakavunagurwa bikomeye cyane n'uyu mugabo cyangwa se uyu mudaso wakunze kwita Gasongo. Bavuga ko cyabaje kurusha ibindi ari uko ubwo bakubitwaga umuyobozi cyangwa se umunyamabanga nshingwabikorwa w'aka kagari yari ari mu biro imbere arimo kubyumva ariko agasa nk'utabyumvise kuko yabyirengagije kandi urugomo ruri kubera hanze kuri ako kagari uwo muyobozi asanzwe ayobora. Bakavuga ko umunyamabanga nshingwabikorwa w'ako kagari kandi yari arimo abyumva ariko akabyima amatwi ubwo batakaga maze abaturage babaho ngaho bakaba aribo baje kuba batabara ndetse uwo muyobozi ukomeye ku rwego rwa Daso akaba ngo yarahise avaho ngaho akagenda kuko abaturage nabo bari bariye karungu bashaka nawe kuba bamukubita ariko agahita avaho ngaho akagenda. Uyu munyamabanga nshingwabikorwa kandi tukaba twaragerageje kuba twamuvugisha ngo tumubaze icyo yaba atangaza kuri urugomo rw'abari kagarika mu gihe yarahibereye maze ngo twagerageza kuba twamuvugisha akaba atarigeze agira ikintu na kimwe adutangariza urwego rwa Daso
Dasso kandi rukaba rukomeje kugenda rushyirwa mu majwi n'abaturage bagiye batandukanye, bavuga ko bagenda bahohoterwa n'abakozi b'urwego, ndetse akavuga ko uwo muyobozi akwiye kuba yafatwa cyangwa se uwo muntu wabakubise akwiye kuba yafatwa maze agashyikirizwa inzego z'ubutabera maze akaryozwa iby'ayo makosa cyangwa se ayo mahano yakoreye hano mu karere ka Ruhango. Abaturage bakaba bagize ati ubuyobozi buhagurukira iki kibazo cyenda kuba n'ubwicanyi indengakamere, dore yuko ngo uwo mugabo ngo kuri ubu ngubu atayafatwa kandi hashize iminsi myinshi cyane, kandi kuri ubu ngubu ngo uyu mugabo akaba agikomeje kwidedembya aho ngaho mu baturage agenda n'ubundi akora akazi ke nk'uko bisanzwe nk'aho ntacyabaye, dore yuko ngo akomeza akazi nk'aho ntacyabaye, kandi abo yakubise kuri ubu ngubu benda gushiramo umwuka cyangwa se kuri ubu ngubu barimo kuba bagendera ku kibando kuko nta kintu na kimwe barimo kuba bakora. Abagabo kandi bakubise bakaba barimo kuba basaba ubufasha kandi basaba yo kuba bakwiye no kuba barenganurwa, dore yuko ngo n'ubusanzwe nta bushobozi afite kuko barimo kuvuga ko barimo kugenda bangirikira mu nzu, dore yuko nta n'umwe ufite ubushobozi bwo kuba yajya kwa muganga cyangwa se kuba yakwikurikirana ku buryo bukomeye cyangwa se maze akaba yakira ku buryo we abyifuza maze akaba yasubira mu kazi ke nk'uko bisanzwe. Abagabo kandi bakubiswe ngo bakaba basanzwe bakora umwuga ry'umwuga kandi kuri ubu ngubu ngo akazi kabo kakaba karahagaze, kandi ngo aho bakoraga bakaba batarimo kubabara cyangwa se we babaha impozamara cyangwa se ikintu cyatuma mu burwayi bwabo bugenda neza cyangwa se barushaho kuba bakwivuza neza, ariko bagakomeza bavuga ko byose byaturutse ku muyobozi bayoboranaga n'undi bashinzwe umutekano mu kagari kamwe, ariko bikaza kurangira ashatse kuba yabakubita cyangwa se abakoreye urugomo. Tukaba twaragerageje kuvugana n'umunyamabanga nshingwabikorwa w'umurenge wa Bweramana kuri iki kibazo niba yaba akiza, ariko inshuro zose twagerageje kuba twamuhamagara akaba atarigeze yitaba, ndetse n'ubutumwa twamwohereje akaba atarigeze agira icyo abusubiza cyangwa se icyo abutangaza. Gusa ntitugira byinshi tumenya kuri aya makuru cyangwa se tugira byinshi ubuyobozi budutangariza tukaba tuzabibagezaho mu makuru yacu ataha. Urwego rushinzwe umutekano ruzwi nka Dasso rukora mu gihugu hose mu Rwanda, aho abakozi b'urwego bakomeje kugenda bagaragaraho imyitwarire idahwitse cyangwa se imyitwarire itari myiza igenda inengwa namwe mu baturage, bavuga yuko abakozi bibonyemo ubushobozi buhenze cyangwa se burenze cyane maze bagatangira kwirera mu baturage bagatangira kuba babakorera urugomo rugiye rutandukanye. Ibi kandi byumvikanye hano mu karere ka Ruhango ni mu gihe no mu mujyi wa Kigali mu minsi yashize humvikanye urugomo nk'uru nguru, aho abakozi b'urwego biraye mu baturage maze barabakubita barabahonda gura ku buryo bikomeye, ariko abaturage bo mu mujyi wa Kigali barya karungu kuko bafashe umwe mu badaso maze baramufata nayo batangira kuba bamuhondagura, aho bamuhananiye umodoka maze nayo bakamushyikiriza urwego rwa polisi rukorera hano mu gihugu cy'u Rwanda. Harakibazwa ikizakorwa kugira ngo urwego rwa Dasso abakozi barwo bumve yuko bigomba kuba byahagarara cyangwa se bigomba kuba babicika nyuma yuko akomeje kugenda hagaragara urugomo hirya no hino kandi rutewe n'aba bakozi b'umutekano cyangwa se n'abakozi b'urwego rwa Dasso rukorera muri buri karere mu gihugu cy'u Rwanda. Inanga kare dusoreje aya makuru, tukaba tubashimiye ko mwadukurikiye, turabashimiye mukomeze kugira ibihe byiza kandi muri byose Imana ibarinde.